ubumenyi niyo ntwaro ushobora gukoresha uhindura isi ni nayo ntwaro wakoresha wihindura ubwawe ubumenyi nicyo kintu abantu badashobora kukwiba nimvuga ubumenyi rero ujyumva everything art limited everything art ni ikigo gitanga amahugurwa y'igihe gito aho twigisha ababyifuza bose gukora ibikoresho bikoze mu mpu ijana ku ijana nk'inkweto imikandara ikofi ibikapu amasakoshi mu masaro n'ibindi ku bijyanye n'inkweto ngwino twigisha gukora inkweto z'ubwoko bwose nka sandali z'abagabo n'abagore inkweto zifunze z'abagabo zazindi zikunze kwitwa ingozi iz'abagore zifunze ndetse n'iz'abana duhaye ikaze ababyifuza mwese by'umwihariko urubyiruko tunatinyura abandi n'abategarugori kwitabira uyu mwuga ari benshi uretse kwigisha ababyifuza nawe ukeneye ibikoresho bikoze mu mpu ijana ku ijana nk'inkweto zo kwambara cyangwa zo gucuruza tuzi gukora ku giciro cyiza cyane by'umwihariko abakeneye inkweto zo kurangura ibiciro twabikubise ishoka namwe abafite inkweto bakeneye gusazura cyangwa guhanagura tubikora mu kanya nk'ako guhumbya inkweto igasubira n'ubushyashya dukora mu mujyi wa Kigali mu Nyakabanda kuri Cafe du Siècle ku cyapa cya KN 212 ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri 07/47/33/14 mwanasura ibikorwa byacu kuri YouTube channel yitwa Everything Art Official TV Everything Art Limited kuko umwuga ari marembo y'ubukire buri mwaka ku itariki ya mbere ukwakira ni umunsi mpuzamahanga hariye kuzirikana ibyiza byo kutarya akaboga nubwo hari abantu nzi batakavirira rwose yarahiye akavuga ati njyewe reka vegetarian rero ni abantu batarya nyine inyama birumvikana ko birira ibikomoka ku bimera mu kirimi cy'ikimarti abatarya inyama babita abashaka hal shaka bisobanura amafunguro hal bikavuga holy holy ni ukwera Shakahali rero ubwo bivuze amafunguro yera. No mu kirimi cy'igi Sanskrit Shakaha bisobanura ibimera n'ubundi yo hal irengaho igasobanura holy. Kurya ibiva ku bimera gusa ababyizera bemera ko biyungurura bikageza no kuri roho y'umuntu. Umuntu ushaka kuyungurura roho abihitamo muri ubwo buryo abatarya inyama rero bitwa aba vegetarians mu rurimi rw'icyongereza babarizwa mu byiciro nabyo bitandukanye burya nabo baratandukanye burya harabo bita aba vegans ubundi nibo banyawe nibo ba total vegetarians bo ntabwo barya ikintu icyo ari cyo cyose gishobora gukomoka ku itungo cyangwa se ikinyabuzima umuntu yafata nk'itungo cyangwa se inyamaswa runaka ni ukuvuga ntabwo barya inyama izo arizo zose no babwira ngo iz'umweru ngo babwire ngo ibikomoka ku nyamaswa urugero nk'amata amagi reka ni ukuvuga amagi ntibayarya amafi ntibayarya inyama z'umweru ntibazirya ikintu cyose gituruka ku nyamaswa cyangwa se ku itungo ntabwo bajya bakirebaho n'amata ntibayanywa n'ibikomoka ku mata ntibabinywa ntibabirya abo nibo bita aba vegans rero baba baramaramaje hakaza abo bita lacto ovo vegetarians lacto hita umva mata ovo hita umva magi vegetarians rero ubwo ntabwo barya inyama nta nubwo barya amafi nta nubwo barya izindi nyama z'umweru ariko ibikomoka ku matungo bakabirya urugero amagi barayarya hanyuma n'amata bakayanywa mu bantu rero baba vegetarians abangaba ndabemera rwose aba ndabashyigikira kubera ko hari intungamubiri zimwe na zimwe umuntu utarya inyama mu buryo budasubirwaho uriya w'umu veganize ashobora guhomba izo ntungamubiri rero ashobora kuzisanga mu magi akazisanga no mu mata byibuze uyu nguyu yabarayisemo neza cyane ko nayo matungo bitewe n'ahantu ibihe bigeze hari vitamini zimwe na zimwe utakura mu bimera gusa ushobora gukura muri ayo magi ukazikura muri ayo mata cyane cyane nk'izifasha mu bijyanye n'imitekerereze vitamini B12 ushobora kuyibona mu magi wayibona mu mata birumvikana rero hisemo kutarya inyama burundu n'ibikomoka ku matungo byose hari ibintu homba bikagusaba inyongeramirire runaka ariko nk'uyu muntu wahisemo kuba lacto ovo vegetarians aba yahisemo neza nubwo ntabwo arya inyama ariko byibuze
ntabwo ahomba byose hakaza rero uwo bita lacto vegetarians aba ntibarya inyama ibiguruka amafi ntabwo bayarya n'amagi ntibayarya ariko byibuze banywa mata nibiyakomokaho bakabifata fromage uyu nawe abarahisemo neza kwera ko ibyo burira mu nyama ashobora kubibona mu bikomoka ku mata hakaza n'uyu warahisemo kuba ovo vegetarians nakuvuga ntabwo arya inyama ibiguruka ntabirya inyama z'umweru ntazirya amafi ntayarya n'ibikomoka ku mata ntabinywa ntabirya ariko byibuze akarya amagi ubu nawe warahisemo neza ushobora guhitamo kimwe byibuze ukagira ikintu gikomoka ku itungo ufata urugero igi cyangwa se ayo mata hakaza rero n'abandi bita pasio vegetarians abo bo noneho ntabwo barya inyama zose kandi bifate gutyo ruva barya igice kimwe kibikomoka ku matungo barya inyama z'umweru ni ukuvuga barya inkoko barazirya amafi barayarya nawe rero ushobora kuba uri muri kino cyiciro cya pasio vegetarians niba warahisemo kurya inyama z'umweru gusa ubwo wahisemo kuba umuvegetarian ariko by'umwihariko w'igice iki cyiciro nacyo cyaba abantu kibaho yakaba rero ari ibyo byiciri bigera kuri bitanu by'abantu batarya inyama hari rero abantu batarya inyama no ku mpamvu batazi bamwe akavuka rwose akumva nuko ateye yanazirya agafuruta cyangwa se akagira ubwivumbure bw'umubiri hari bamwe rwose iyo bari inyama bagubwa nabi mu mubiri cyangwa se abandi ntizigira ikintu zibatwara ariko akumva ntabwo azishaka gusa uretse kandi igihe kutarya inyama biterwa n'ihungabana ibyahungabanyije umuntu bishobora gutuma atarya inyama rwose yazibona bikamwibutsa nk'ibihe runaka bikamutera kugubwa nabi hari n'umuntu uba waranyuze mu bibazo nk'abantu baciye nko mu bihe by'intambara bitewe n'ibintu yabonye bikamuhungabanya kugeza ubwo kurya inyama bizinuka burundu rwose yanabona amaraso agasesura umeze hari n'uzireba akagira ikibazo gusa kubera ihungabana baragize bitewe n'ibintu amaso ye yabonye yabonye ibintu birenze intekerezo ze kugeza ubwo ahantu hose ahuriye n'amaraso aratengurwa rwose akamererwa nabi hari n'ubwo n'ibintu umwana yahuye nabyo nyina mutwite cyangwa se umwana yahuye nabyo avuka bishobora kumuhuza inyama nabyo birashoboka rwose hari n'umuntu ukura akanga kuzirya rwose atari ukubera ko zimugwa nabi ahubwo ari ukubera wenda ibyabaye nyine akiri mu nda ya nyina cyangwa se akiri mutoya ni uguhungabana mu bijyanye n'amarangamutima iyo ufite kino kibazo ukabona wenda kutarya inyama bikubangamiye wegera abahanga mu by'imitekerereze bakagufasha gushaka umuti w'icyo kibazo rwose hari igihe bagufasha mu gihe runaka bikaba byagira ikintu bigufasha abandi bantu bahitamo kutarya inyama mu rwego rwo kwirinda ingaruka zigera ku buzima bw'umuntu iki ni icyemezo gifatwa n'umuntu ku giti cye ku mpamvu zishobora kuba ziterwa n'iziyobokamana cyangwa se ku mpamvu zishobora kuba ziterwa n'ubuzima buzira umuze muganga akazi gukura hariyemo umuntu warakuze atazibona akundi ukurira mu muryango kurya ari kuri mana mfasha akaboga mukabona kuri bonane gusa noneho igihe utangiriye kukarya rero hakazamo cya kibazo twabonye cyihungabana nacyo ni ikibazo cyihungabana watangira kuzigurira kuzibona ugashaka kuzirira kuzimara n'izo utariye mu butu ugashaka kuzirira icyarimo icyo gihe rero ushobora kuzirya nk'imyaka itanu yikurikiranye ariko muganga ahita zigukuraho burundu warakabije cyane zo gutera ibibazo muganga akazi gukuraho burundu icyo gihe rero iyo zivuyeho muri ubwo buryo aba ari ku mpamvu z'ubuzima buzira umuze abahanga bavuga ko no kurya inyama cyane bishobora gusazisha imburagihe bajya batanga urugero ku ntare intare irama imyaka hagati y'itanu na makumyabiri ariko imiterere y'intare iramutse irya ibyatsi bajya bavuga ko ishobora kubaho imyaka nka mirongo irindwi ariko kubera ko irya inyama ntabwo irenze imyaka makumyabiri makumyabiri n'itanu yakabije birumvikana ko kurya inyama urugero rwiza rw'inyamaswa isaza nabi igasaza ititira ni intare intare isaza vuba ugereranyije n'ukuntu iteye mu bijyanye n'imisusire yayo iramutse rero irya nk'ibikomoka ku bimera yajya imara imyaka myinshi yikubye ahubwo gatatu iyo imara birumvikana ko kurya inyama cyane no kuzikunda cyane bishajisha vuba niyo mpamvu nk'abari abastar batandukanye mu rwego rwo kwirinda yuko basaza imburagihe kandi umustar nk'aba baririmbyi aba bakinnyi ba filime mujya mubona nko muri amerika
benshi bahisemo kutarya inyama ugasanga umuntu afite imyaka 50 muzari we nka Farrell William ari mu myaka myinshi cyane ariko ramureba kugira ngo umusore imyaka nka 10 ningahe 18 kutarya inyama rero biri mu bintu bituma badasaza vuba badasaza imburagihe kuri uyu munsi rwo kutarya inyama wizihizwa mu buryo bwo hejuru mu bihugu bitandukanye by'umwihariko nk'iby'abanyazi cyane cyane ngo mu Buhinde iyo uvuze Ubuhinde utekereza iminyemerere hari abantu batarya inyama ku bw'iminyemerere nkuko hari abantu batarya inkwavu kubera iminyemerere kubera wenda rya jambo riri muri Bibiliya inyamaswa zitatu y'inzara izituza hari abatarya ingurube kubera iminyemerere none hari abantu bareka inyama zose kubera iminyemerere ngo mu Buhinde ara abantu baziririza inyama ariko bakaziririza cyane inyama y'inka bafite imyemerere ibumvisha yuko inka atari inyamaswa gusa ahubwo kwishora kuba mu roho z'abantu bapfuye kurya inyama y'inka rero no kurya roho z'abantu bapfuye abahinde muri kamera yabo ntabwo bakunda kurya inyama hari n'ahantu ushobora kujya gukodesha inzu mu Buhinde ugiye nko kwiga nahoze mbibonayo wajya gukodesha inzu mu bintu bakubaza cyangwa se ugiye gucumbika hari na hoteli ushobora kujyamo ugiye nko gucumbika mu Buhinde noneho mu myirondoro bakubaza ahantu hahagaze ku bijyanye n'inyama hari nk'ahantu uvuga ko urya inyama bagahita bakwima icyumba uri kumva imyemerere ukuntu irenze ya hari ahantu rwose ugera wavuga ko urya inyama bakakwima icyumba nuko abantu bajya mu Buhinde ugiye nko kwiga ugiye nko gukodesha ya ushobora kugera rwose wavuga ko urya inyama bitewe na land road wawe bitewe n'imyemerere afite ni nkuko ariko na hano mu Rwanda ushobora kuba kujya nko mu rugo rw'umusilamu wavuga ko urya inguru bagahita kwirukana akakwima icumbi ibyo ni ibintu byoroshye kubyumva na hariya rero bibaho kuvuga gusa ko urya inyama agahita kwima icumbi ukajya gushakira ahandi amazu we nyine abahagaze ku myemerere ye bizera ko inka n'izindi nyama zitandukanye zishobora kuba zirimo roho z'abantu bapfuye rero kwica itungo kurya itungo no gushyigikira violence no gushyigikira violence inyama y'inka rero bikaba karusho ni ubugome bwo kurya roho z'abantu bapfuye byiganje cyane nko mu byaro no mu madini gakondo yaho cyane cyane nk'abahindu ababuddiste abajainiste usanga bahamagarira abayoboke babo gukomeza umuco wo kutaba abanyamerwe rwose bakajya birira ibyatsi cyangwa se bikomoka ku bimera hari n'abahitamo kutarya inyama kugira ngo bakomeze nyine gusa neza nk'abiranavugaga ubushakashatsi bugaragaza ko abatarya inyama bagira uruhu rwiza n'imiterere yabo niyihungabanywe mu buryo wenda bw'imburagihe hari n'abakurikiza iyi myemerere y'ibi byamamare bakabyigana cyane cyane kera hari igihe kuba icyamamare byasabaga kuba ufite mu mutwe hahagije hari igihe kigeze kugera abafilozofe bakaba aribo bastari ku isi nko kumva Cristiano Ronaldo nko kumva Messi nko kumva n'abandi bastar batandukanye bari hana n'abandi hari igihe cyageze kuba icyamamare bikaba bisaba kuba uri umunyabwenge abafilozofe benshi bemera ku itungo riba rifite roho ikindi bagenderaho nuko amatungo aba afite uburenganzira bwo kubaho nk'uko umuntu abufite ku buryo inyamanswa kuyumvisha buriya bubaba rugamije kuyirya no guhungabanya uburenganzira bwabo babyizera gutyo rero bahitamo kutarya abikomoka ku matungo cyane cyane inyama wenda bakarya ibishobora gukomoka ku matungo bitabaye ngombwa ko ripfa urugero nk'amagi cyangwa se amata kuri bo kurya itungo ryahuye n'ububabare byangiza umuntu kugeza no kuri roho ye uretse amateka rero na siyansi ivuguruye ntabwo ishidikanya rwose ku byiza byo kutarya inyama ukirira wenda ibikomoka ku bimera hari n'ababirebera mu ishusho y'imiterere y'ibinyabuzima hari ibinyabuzima biteye mu buryo bubyemerera kurya inyama ibindi bigatera mu buryo butabyemera kurya inyama twarabibonye ibinyabuzima byaremewe kurya inyama bifite amenyo yitwa kanine y'inyongera mwari amenyo y'intare ibiremwa bindi bitagera iyo menyo ya kanine ibyagombaga kubitunga ni ibiva ku bimera kuriya hari inyamaswa zifite ibijigo bigaye nk'iby'abantu niyo mpamvu nk'amenyo y'intare ntabwo ameze nk'amenyo y'inka n'umuntu rero niko bimeze nta kanine zo gutanyaguza inyama agira ikindi no ku gifu niko bimeze burya inyama imara mu gifu cy'umuntu amasaha agera kuri 48 itarabasha gusohoka mu gihe imara amasaha 6 gusa mu kuba yasohotse mu gifu cy'indya nyama intare igira amara magufi ya n'urwungano ngogozi rugufi
ku buryo nyine gucama inyama biroro ariko ku muntu amaraye yenda kumera nk'amara y'inka kugira ngo rero amara y'umuntu ashobora kugera no muri metero 7 anyureme inyama bisaba iminsi ibintu byonyine bicamo byihuse nibikomoka ku bimera nikigaragaza ko namara y'umuntu nabwo yaremewe gucamo ibikomoka ku matungo kuberako ibikomoka ku matungo nta fibre bigira fibre alimentaire nizo zifasha ibikomoka ku bimera gucamo mara y'umuntu mu buryo bwihuse niba mvu rero harimo nababirebera muri ubwo buryo bakavuga ko inyama itari mu byibanze byo kuribwa na muntu nuzirya ntabwo abayemerewe kurya nyinshi cyangwa se kuzirya cyane ikina none kuriya gutindamo hari tugenda dusigara tuvunguka dusigaramo bikaba byatera kanseri niyo mpamvu ibikomoka ku matungo bishobora kuba nyirabazana w'indwara zikomeye zirimo na kanseri cyane cyane zifata urwungano ngogozi tariki ya mbere y'ukwakira buri mwaka ni umunsi wo kwizihiza umunsi wahariwe abakoresha ibimera umwanya w'inyama ko warashyizweho hashingiye ku munsi umuryango uhuza abasimbuza ibimera inyama watangiriye ku itariki ya mbere y'ukwakira umwaka w'1977 uyu muryango uhuza abasimbuza imboga inyama washingiwe hariya muri Amerika ya ruguru uza gukwirakwira mu isi yose rero bikajyana rero n'urugamba ihuriro ry'abantu batarya inyama bashyizeho ni umuryango washinzwe nyine muri iyo myaka ushishikariza abantu gukoresha imboga mu mwanya w'inyama mu rwego rwo gutuma ubuzima bukomeza kugenda neza kurushaho mu rwego rwo kutarya inyama ariko ukunguka zimwe mu ntungamubiri zishobora kuboneka mu nyama bamwe bahitamo nyine kutarya inyama ariko akarya ibikomoka ku matungo bindi bibamo izo ntungamubiri amagi amavuta y'inka se abandi bakanywa amata n'ibikomoka ku mata muri rusange abandi wenda bakaba bafata inyongeramirire zirimo izo vitamine ziboneka mu bikomoka ku matungo zitaboneka mu bimera ariko ni vitamine imwe vitamine yitwa B12 niyo ubundi ingenzi ikomoka ku bikomoka ku matungo itaboneka mu bikomoka ku bimera nubwo hari ubushashatsi bugaragaza ko mu bihumyo ishora kuba ibonekamo hari ubushashatsi bugikorwa butaremezwa neza bugaragaza ko ibihumyo kandi ni ikimera gishora kubonekamo vitamine B12 nubwo bitaremezwa neza ibihumyo rero byaba ari inyama zihingwa niba ariko umuntu yabivuga cyane ko hari n'ababivuga gutyo ikindi nasorezaho nuko n'uburyo inyamaswa zicwamo nabwo buteye inkeke kubera ko hari abizera ko kurya inyama y'itungo ryapfiriye mu bubabare bitera uburwayi bwo mu mutwe n'andi marangamutima mabi menshi ububabare itungo ryumva ribagwa butuma itungo rihumanya inyama zaryo ku buryo ubuziranenge bw'izo nyama bo bari hafi ya ntabwo kuri bo rero n'iby'agaciro gahambaye kutarya inyama harimo n'abatarya inyama kubera ko bizera ko ubuzima ariyo mana hari abantu bafite imyumvire bavuga ko ubuzima ariyo mana Imana twayimenye kubera ko dufite ubuzima ubuzima niyo mana rero kuri bo iyo utabaho ntuba waramenye Imana kwica ikinyabuzima rero ngo ni ukwica Imana arababyizera gutyo kubera ko ibera hose icyarimwe mu binyabuzima byose uyica mu nka ikabira ahandi mu kindi kinyabuzima niyo mpamvu rero kuri bamwe kwica inyamaswa kurya inyama ni kizira cyane ni kizira rwose ariko iyo uje mu iyobokamana twazaniwe n'abazungu n'irindi rishingiye kuri gakondo yaba iy'ahandi cyangwa se y'abanyafurika inyama cyangwa itungo ni ikintu gisuzuguritse kibereho gutambwa cyangwa se gutunga abantu nk'uko no ku bindi bimera bimera cyangwa se ku bindi biribwa bimera nubwo kuri bamwe itungo risuzuguritse ariko ku bandi itungo ni ikinyabuzima ni nk'umuntu rwose niyo mpamvu kurya inyama ari uguhindanya ubugingo ababyizera gutyo kuri bo kutarya inyama bimeze nko kuyungurura ubugingo bwabo ukurya inyama niko ngo uremera cyane mu bijyanye no gukururwa na rukuruzi y'isi ni kujya mu mujyo se kiba gushakamo kurusha uko wajya mu mujyo Imana igushakamo kubera ko umuntu ari igisobanuro cy'ibyarya uhinduka ibyuryi ukunda kurya ibintu bishingiye ku kwica rero bishingiye ku guhohotera ngo ni ibintu bihindanya roho kuri bo kwica inyamaswa ntahantu bitandukanye no kwica umuntu kuri bo kwica inyamaswa ni nko kwica umuntu ubabare inyamaswa yumva ni nabwo ubabare umuntu yakumva mu gihe bamusogota bamwica ububabare ni ikintu gikomeye cyane kinahindanya izo nyamuburi hari ubushashatsi bugaragaza ko buryo itungo ryumva ububabare baritema ni nako n'umuntu yakumva ububabare baramutse bamutemye nko kwitungo bigenda niyo mpamvu kurya inyama ngo buri kurya uburozi
yubabaye igize umujinya hari uburozi buvurwa mu maraso yawe buturuka kumvubura z'ubwoko butandukanye iyo ufite ubwoba hari uburozi buvuburwa mu maraso yawe iyo bagupimye rero ubwo burozi barabubona abazi bya free radicals babyumva kurushaho niyo uri kwica niyo uri kwicwa rero iyo uri kwicwa ngo ubwo burozi buvuburwa mu mpande zose z'ubuzima iyo uri gutemwa iyo uri kwicwa ngo no kunyamaswa niko bigenda rero iyo riri kwicwa ubwo burozi buravuburwa cyane uburozi bwo kwirwana bujya rero mu nyama zaduje ndavuga itungo uko ukunda kurya inyama cyane rero niko winjiza cyane ubwo burozi n'impamvu ifunguro rishingiye ku nyama ari nyirabayazana w'uburwayi bwinshi cyane binyuze muri ubwo burozi abantu bahora barya umunsi ku munsi umunsi ku munsi umunsi ku munsi ngibyo rero iby'abantu batarya inyama nizere ko byibuze hari isomo bigusigiye mu buryo bumwe cyangwa ubundi.